Amazina yanjye ni Nyanziza Francis, ndi umuhanzi w'injyana nyarwanda. Nkunze ijwi ryiza nagana kwa Bruce Melody. Turirimba ibintu byubaka, bitanga ubutumwa bwiza bigoroka. Amazina yanjye ni Munyanziza Francis, ndi umugabo wubatse, ufite umugore, ariko ntabwo ndagira amahirwe yo kugira abana, ariko nabyo mu minsi iri imbere nzabagira. Ndi umuhanzi w'injyana nyarwanda, injyana gakondo z'iwacu. Inganzo yanjye kuyitangira, ntabwo nakubwira ngo nayitangiye ejo cyangwa ejo bundi. Ni ibintu ubundi nakuranye nkiri umwana muto cyane, ndibuka nkiri uruhinja rw'imyaka nk'umunani, nabo njye mbafata nk'impinja, nibwo natangiye kubyiyumvamo. Nkajya mpondagura utudebe nk'abana, nkajya nkubita amajerekani mu rugo, bo bakayoberwa ibyo ari byo, ariko ni inganzo yankinagamo. Hari uturirimbo naririmbaga tw'abana, ariko kuririmba byo gutangira kuririmba nyabyo n'ejo bundi. Ejo bundi ngeze muri secondaire, mu mashuri makuru yisumbuye, nibwo natangiye kwegeranya abana bagenzi banjye, dutangira kujya turirimba indirimbo, dutangira kujya duhanga izacu, dusubiramo iz'abandi. Ndumva byari 2007, aho ngaho nibwo natangiye kuririmba mpanga indirimbo bisanzwe, ariko gutangira kuririmba mbyina mu matorero no ku ishuri narabikoraga, muri mu mashuri yisumbuye, mu mashuri abanza. Hano nize Kabuga, mu mashuri abanza ya Kabuga hariya kuri ku rusengero rw'abakatolike, nararirimbaga byiriko by'abana, mfatanya n'agato nkashaka abana, tukajya hamwe tugakora agatorero. Ariko kutangira guhimba ni 2008 na bagenzi banjye mu mashuri makuru yisumbuye. Nimumbise gatoya mama, mumurubuga ntere mama, mumurubuga ntere, ntere ijwi mu kirere, mubwire uko namukunze byeyi ayirwa ryo gukunda mama, najyo mfite gutura kira umutima wanjye, nakira uturukundo mama, igira hinyoteye mama, mwongorere gatoya mama, mwongorere gatoya, ntere ijwi mu kirere, mubwire urwo nagukunze byeyi, igira hino shenge mama, mwongorere gatoya mama, mubwire urwo nagukunze byeyi, mubwire urwo nagukunze, ntere ijwi mu kirere, mubwire urwo nagukunze byeyi, ayirwa njye ugukunda mama, najye mfite gutura byeyi, nagira umutima wanjye, nagira uturukundo nteye nka, ayirwa njye ugukunda mama, agira ino shenge nteye nka, mwongorere gatoya mama. Nabikoraga nishimisha ndi mu mashuri yisumbuye, nkuko nakubwiraga mu mashuri abanza nk'umwana nabikoraga nishimisha by'abana, ariko abantu babibona babikunda nkaba ari njye uri gushyushya urugamba, ndi gushyushya ibitaramo by'abantu bakoze. Ariko nyuma nibwo naje kubona banyobora, uko imyaka igire hejuru n'ubuzima buriya burayobora, ubuzima nabwo bwaranyoboye bumbwira ko ibintu mfite bishobora kugira icyo bimarira. Nibwo natangiye rero kukusanya bimwe nakubwiraga mbere, natangiye gukusanya abana,
dutangira kujya mu matorero dutangira kugira uturirimbo duhimba kuva ubwo nibwo natangiye gukora ku mafaranga bakampa 5 bakampa 10 abampaye 20 ingahe kuva ubwo ngubwo natangiye kuvuga nti ibi bintu nshobora kubikora bikagira icyo bimarira ariko nabwo mbikora numva atari byo nzagira intumbero cyane kubura kenshi ababyeyi baravuga ngo mujya mu ishuri mwige cyane dore nibyo bizabigirira akamaro biriya ntutekereze ko byazaba akamaro nyuma rero nibwo ngeze mu mashuri yisumbuye mu wa kane w'amashuri yisumbuye nibwo natangiye noneho kubigira nk'umwuga kuko naririmbaga bikagira icyo bimarira navuga ati ibi bintu rero nubwo mbifatanya n'ishuri reka mbigire inyambere aba ari byo bijya imbere ya byose ntangira ntyo rero mbiriri ndirimba nk'umwuga kuva icyo gihe 2008 natangiye kuririmba ari umwuga ari byo umwuga atari ibintu byo kwishimisha kugeza ubu ngubu warumbajije ikijyanye n'impano yanjye buriya nibyo nakubwiraga ko subiye inyuma gato ntabwo impano yanjye ari kuririmba gusa kuko kuririmba nabivumbuye nyuma cyane nibwo nabonye ko mfitemo ubuhanga bwinshi mu kuririmba ariko buriya n'ubusizi buriya ndi umusizi cyane nshobora kuguhimbira umuvugo mwiza cyane ugasanga rwose nawo ubaye mwiza kuko mu mashuri yisumbuye nijye wahimbiraga ikigo nigagaho nkahimba imivugo mu birori bagize ku munsi w'intwari ku munsi wo kwibohora iminsi inyuranye nk'iyo minsi mikuru tugira mu gihugu cyacu nijye wasangaga uri imbere ndi guhimba imivugo ndi guhimba ibyivugo tuzakoresha icyo gihe nkabifatanya no kuririmba kuko nijye wabagize itorero ryabo nyuma rero naje kusanga ko mfite impano yo kuririmba nibwo nabigiyemo kuririmba cyane ariko nyuma y'ibyo buriya ikindi ndi n'umuyobozi mwiza wa gahunda nshobora kuyoborera gahunda neza biriya bita master of ceremony mu rurimi rw'amahanga nkayiyobora neza rwose bikaba byiza ikintu cyose kuri gahunda ariko ibyo byo ngira ngo ni n'amaraso ikindi ni impano nyinshi mfite impano nyinshi muri jye ikindi buriya nzi kuvuga amazina y'inka neza ko twaranazitunze cyo ntabwo ari ibintari bitangaje cyane twarazitunze ariko nyuma yo kuzitunga na n'umubyeyi wanderaga sogokuru yaje gutangazwa n'ukuntu nzi kuvuga amazina y'inka neza ko nibyo nahereyeho buriya nicyo nibagiwe nibyo nahereyeho ndirimba mbere yo kuririmba ubukwe bwa mbere natashye navuze amazina y'inka ngira ngo ni izo mpano kugeza ubu numva nifitemo ziri imbere y'izindi ariko ndacyavumbura ni umuntu ukunda kwicara nkavumbura ibintu bimpishemo cyane kuko naje gusanga ko bifite akamaro imbere hazaza impamvu nahisemo kuririmba gakondo icya mbere ni umuco wacu ikubiyemo harimo umuco kubyina kuririmba biriya byose ni umuco ni akarango katuranga ni nk'indangamuntu yacu havuye hiriya yindi dufite yo mu mpapuro ikindi cya kabiri hari abasaza twese tuzi babyeyi batubyara basogokuru basogokuruza abenshi muzi ibyabaye mu gihugu cyacu jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 abenshi bagendeye aho ngaho abenshi bari baragiye imbere nza kwicara nsanga ninta shyigikira ibintu byiza ngo mbishye ibintu bindimo mbishyire ahagaragara ngende nshakisha n'ibiri mu basaza hirya no hino kuko nagiye nkora ubucukumbuzi hirya no hino byose mfatanye n'urubyiruko mfatanye n'igihugu kugira ngo bigaruke bijye imbere nsanga bizacika usanga umuco wacu uri kugenda ukendera ibyo rero narabyamaganye ndavuga nti nubwo ibindi byose nabikora icy'ingenzi nuko nicara icyo kaba ari cyo nimakaza imbere cyane cyane nk'umuntu wigaga byari byoroshye kugira ngo nkurikirane umuco cyane kurusha umuntu utarakandagiye mu ishuri cyangwa ukiri hasi byaramfashije rero mbikora nk'umuco mbikora nezerewe injyana suko n'izindi nazikunda ariko numva ko iby'iwacu kwanza bibanze bize imbere n'ibindi bizaze biri inyongera ari inyongera y'iby'iwacu nk'umuco wacu ikindi nakongera ntibagiweho gato
ndangiza kuri icyo kibazo buri umuco wacu abantu bazawitegereze ujya gusa nk'iyobokamana umuco wacu iyo wumvise ibirimo byose nk'iyo babwira abakobwa ati ntukambara ubusa ntugakore gutya jyugenda utya juramukanya utya juvuga utya ibyo byose ni ijambo ry'Imana rabitubwira bitubwira uburyo tugomba kwitwara rero icyo kintu gikubiye mu muco wacu numvaga ko ngomba kugishyira imbere kugira ngo kigire uburyo gifasha kuyobora benshi batana bakajya mu bindi bitari byiza cyane cyane nk'igihugu cyacu ikindi nakubwira ku kijyanye na gakondo nuko nabikoze ke cyane ngira ngo abazavuka inyuma yanjye cyane cyane ababyeyi bakuru banjye ababyeyi bari kubyara nanjye abo nzabyara bazasange hari icyo byibuze twagerageje gukora mu buryo bwo gusigasira umuco wacu tusigasire neza kugira ngo baza baririmba hip hop baririmba R&B baririmba izindi njyana nkizo ariko byibuze basange umuco wacu hari uburyo twawusigasiye basanga ukomeye basanga umeze neza ku buryo ibindi bitabarangaza mu gihe twakurikiranye neza gakondo muco injyana guhimba imivugo kuririmba se kuyivuga se mbikomora ku basogokuru ku babyeyi banjye ariko ntarageraho neza kugira ngo nange menye ko ari bo mbikomoraho koko najyaga mbona sogokuru aririmba yigisha mfite sogokuru wigishije atarataha yigisha imyaka 50 muri iyo myaka 50 nange hariyo yanyigishijemo rero ni nkiri kwigara ukuntu yakoreshaga rassemblement ayishyira abanyeshuri ku murongo niki akajya duhimbira indirimbo tuza gukoresha mu birori akaduhimbira indirimbo tuza gukoresha ndabyibuka arafite n'agatabo k'indirimbo akajya zihimba nkumva ziraryoshye ariko jyewe nkiri umwana nkikora byinshi by'abana ntaramenya ko nzamukurikiza akabazi kwivuga cyane rero kuko yarahamirizaga mu itorero rya nturo wa nyirimigabo ibwami mfite n'undi sogokuruza ubyara mama wanjye ku ruhande rwa mama wanjye we yararirimbaga mu itorero ry'ibwami we yaririmbaga mu itorero ry'ibwami rya Rudahigwa undi sogokuru akaba ubwo sogokuruza akaba mwese buko nyine akagahamiriza mu itorero rya nturo wa nyirimigabo iyo rero bahamirizaga bahiganwa niki barivugaga bakagira ibyivugo nuko nanjye rero mu gukura kwanjye nibwo natangiye kwivuga nakubwiye ko ntangira kuririmba nahereye kuvuga amazina y'inka ndabyibuka mushiki wanjye amfasha ukuboko aranjyana tujya ahantu mu bukwe bw'umushuti we mvuga amazina y'inka neza cyane aza yatangaye abwira sogokuru ahantu yakundaga kwicara hati umwana azi ibintu byinshi niki harangiza nyicaza iruhande rwe ati se ibintu bambwiye uzi ibiti nibwo natangiye kwivuga mu gutangira kwivuga rero nibwo yatangiye kumbwira amateka ambwira ko arambwira se usibye kwivuga kuririmba ko waririmba navuga ati ndaririmba cyane ndirimba karirimbo kamwe tubiri arambwira ati buriya uririmba neza nka sogokuruza wawe ukivuga neza nkanjye nibwo rero namenye ko kuwivuga mbikomora kuri sogokuru kuririmba nkabikomora kuri sogokuruza ariko nawe akabazi kuririmba ariko we yariganaga cyane yararirimbaga ariko akagira abantu nawe areberaho nka sogokuruza nka sebukwe nk'abandi ariko we akakunda guhamiriza cyane no kwivuga buriya kubyina niwe mbikomoraho no kwivuga ariko kuririmba nkabikomora kuri uwo sogokuruza wanjye hari ikintu bazakubaza cyangwa bakunda kumbaza nanjye kuri icyo kintu cy'abantu mbikomoraho niki buriya hari bikoresho bibaho no mu muziki nyarwanda muri mu bicurangisho nyarwanda nabyo nsubiye inyuma gato nkabikomozaho hari abantu bazabona ncuranga inanga bambaze nabyo ngo inanga iwanyu barayicuranze ngira ngo wenda aho turaza kuhagera naho Thank you.
navuga ngo rero umudo wanje n'uyu kuri iki runaka nkubu ncuranga inangaho turaza kwagera uze kunyibutsa nkubwire ese umuntu nakurikije n'indi umuntu nigiyeho nkareba nkabona ko gucuranga inanga byaryoha yabarindi ariko ngarutse kukuririmba kwivuga ko umuntu nigiragaho nareberagaho ni sogokuru yarivugaga yivugaga neza cyane pe abamuzi bo barakurahirira yivugaga neza nkamureberaho hari n'ukuntu no mu maraso byabaye iyo nivuga hari ukuntu mpita mpinduka wowe turahura cyane mu birori bitandukanye kuriya kuntu nigira nitwara ni sogokuru witwaraga kuriya ubwo kwivuga niwe nareberagaho kuririmba rero kuririmba natangiye hari Masamba hari Muyango hari Cecile Kayirebwa hari Maria Yohana benshi baririmbye mu njyana nyarwanda gakondo ariko natangiye buriya nigana indirimbo za Muyango kuko Muyango nkumva indirimbo ze ni nziza ziri ziteye ubwoba nkazigana ndangira ngo niba nta kibazo ndaza kuza kukubwira iyo ndirimbo ya mbere ni nakunze mu ndirimbo za Muyango ni nyinshi n'uyu munsi nkiririmba ariko mu mikurire Muyango nkamubura nkabona Muyango ntiyabaga mu Rwanda yabaga i Burayi yabaga muri Belgique nkamubura nkabona ntabwo ari mu rungano nkabona cyane cyane Maria Yohana nkabona Masamba nibo babaga bahari cyane kuko Cecile Kayirebwa na Muyango ntibabaga mu Rwanda ariko Masamba nkamukunda cyane ariko Masamba abana bagakura bamutinya kumwegera Masamba kuvuga se wamugera hute nibwo rimwe uko nkura uko niga mbona sava ndavuga ati Masamba wamushakisha kuko naririmbaga nubwo nakundaga Muyango nkamukurikiza nkareba indirimbo aririmba nkumva ni nziza nkazikurikiza nkazigana ariko abantu bakambwira ngo yuririmbye ujya kwisanisha n'abantu kwa Sentore Sentore rero we byabaga ari ibindi kuko nari ntaranamubona aho nigiye kumubona yaratabarutse ntamubonye aho nshakiye kumubona ndavuga ariko nubwo ntabonye Sentore nzabona umuhungu we Masamba Masamba nibwo namushakishije ndamubona aho duhuriye rero arankundira anyakira nk'umwana nange mubera umwana koko ambera umubyeyi ntangira kwiga ingendo ye ntangira kwiga imvugo ye ntangira kwiga uburyo abigenza kugeza ubu niwe navuga ko niwe cyitegererezo cyanjye muri injyana nyarwanda kuko nta wundi wambaye hafi niwe nagize guhura nawe ngiruko mwigana ingendo ngira ngo ubu niwe navuga nk'icyitegererezo cyanjye buriya rero ku ndirimbo nkunda R&B umuhanzi rero buriya ninkubwira ngo kuririmba neza abahanzi baririmba izi ndirimbo za R&B nkuko nakubwiye injyana nyarwanda muri aba bahanzi baririmba indirimbo za R&B hari ukuntu ibi bintu biyobora nyarwanda biyobora umuntu akamera nk'umuntu umeze nk'uri mu iyobokamana cyane nk'umuntu urigorora umuco nyine uri muri ibyo ninkubwira nshobora kukubwira ngo uyu muntu agira ijwi ryiza cyane ariko none nkakubwira ati uyu muntu aririmba ibintu byubaka cyane ashobora kuririmba ibintu byubaka cyane kuririmba ijwi ryiza cyane uyu munsi ntabwo nakubeshya ko Bruce Melody atabahiga arabahiga rwose Bruce Melody arabahiga ariko abo bagiye bakurikirana nakubwira ko Meddy yabanje The Ben akaza King James akaza kuko buraga na King James aririmba neza ijwi ryiza ariko ubu Meddy nani Bruce Melody agezweho rwose kundi ku majwi rwose pe ari perfect ku ijwi rye ariko ninkubwira umuntu uzaririmba abantu bagatega amatwi indirimbo zivuye mu bihangano bye twese tukuvuga ati uyu muntu ibyo byose agiye kuririmba ariko ari bunaduhanure nta washidikanya ko Tom Close yaza mu bambere Tom Close ashobora kuririmba avuga ati nyuma yo kuririmba turetse kumva ijwi rye ryiza cyangwa injyana yindi itangaje turaza kumva impanuro mu ndirimbo ze ngira ngo rero uyu munsi nakunda ijwi ryiza nkakunda ne nkunze ijwi ryiza nagana kwa Bruce Melody nkunze ubutumwa
nagana kwa Tom Close. Icyerekezo cya gakondo rero ni cyiza, ni cyiza kuko ntiteze no ku no gujegera cyangwa ngo ucike cyangwa ngo ugire ikibazo cyangwa ngo ihungabane kuko ni nko kuririmba igihugu kandi igihugu ntigiteze kuzavaho. Icyerekezo rero ni twubwacu nk'urubyiruko tuzayiha icyerekezo. Gute rero kuyishyigikira nk'ubu ngubu mbana nabashimiye ntarerenga hano ngushimire hano nubwo ndibuze no kugushimira ngushimire ko watekereza ukavuga ati reka mfate umuhanzi uririmba injyana gakondo nabandi bakurebereho nubwo nabandi hari abajya bagerageza kubikora ibi bintu ni byiza. Icyerekezo ni mwebwe abanyamakuru mukuru uwo mwuga n'abandi nkamwe bazabiha icyerekezo kuko twe turabikora mwebwe mukabishyigikira mukabiyobora mukabiha umurongo mukabyamamaza mukabwira abantu ko bihari mukabwira abantu ko nta umuco wagiye uracyakora kandi harimo abawushyigikira mukadushyira ku mbuga nkoranyambaga nk'uku nguku abantu bakabibona. So nuvuga ngo icyerekezo cyo ni cyiza twese dufatanyije dushyize hamwe. Icyerekezo kibi ngendeye ku rubyiruko ruvuka abavuka ejo cyangwa abavuka uyu munsi cyangwa natwe tubikora bamwe bakiri batoya imbaraga nakubwira ko ikintu kigira imbaraga kubera ko abantu bagikoze bagikunze bakagikora neza bakagikurikirana neza. Mperutse kumva ko hari abantu bashaka nanjye barabimbwiye babimbazaho ukuntu bashora imbaraga mu kintu kijyanye n'umuco mu bintu bijyanye n'ubugeni gakondo ibintu nk'ibyo hakabamo n'abashoramari. Nicyo ngicyo ngira ngo nanjye nakomozaho bagomba gushoramo imari ni ubukungu. Ibi bintu dukora nta nubwo ari n'ikindi ni ubukungu byibutsemo ubukungu buhanitse kuko ntabwo ndaririmba nshobora kuririmba Kinyarwanda ukibaza se uriya muntu kubera icyo aririmba kuriya kubera icyo ijwi rye ryabaye kuriya se niwe wabikoze oya ni Imana niko yabiremye. Bivuga ngo ubwo bukungu rero babushoremo imari kugira ngo ibintu byose twibitsemo bisohoke bako bizana dutera imbaraga bidutera imbaraga kugira ngo dukomeze tubikore twishimye tunezerewe bishyigikiwe n'igihugu n'umuryango mugari Nyarwanda bakabishyigikira bakabikunda. Ntararenga aho ngaho hari ukuntu njya mbona bakora ibitaramo bariya ababyeyi bahaga gutegura ibitaramo cyangwa abasore baba bahaye gutegura ibitaramo ugasanga batumiye nka Davido guturuka muri Nigeria akaza ari buririmbe ururimi abanyarwanda batumva abana b'u Rwanda batari bwumve. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ari buririmbe injyana itari iwacu. So usange haraza kugaragara mu kiye kibazo usibye kwishima gusa abantu bagatahira ibyishimo mu by'ukuri nta muntu uri bumbwire ngo mu ndirimbo ya Davido hari ikintu yatahiye. Birutwa no gutumira Alpha Blondy akaza kuririmba ibintu bijyanye n'umuco. Umuco leta niki igerageza gutumira abahanzi nkabo bagiye bakuze baririmba ibintu by'umuco ntuza ataritaba Imana uyu Lucky Dube leta yaramuhamagaye kubera ko byibuze naririmba ari bugira impanuro zerekeza ku bintu bijyanye n'umuco. Ariko rero icyo navuga ni iki navuga ko nibagerageza gukoresha ibitaramo nibahamagare ni icyifuzo nagira ntihakaburemo injyana gakondo kugira ngo yanjyana kandi injyana gakondo ibe yaganza cyane kurusha ibintu biri aho ngaho kugira ngo babana bavuga bya bintu babirangarire kwa babirangarire bizatuma babikunda bibamotive bibahe motivation bibatera imbaraga zo kubikunda. Naho nibitabaye ibyo tuzatahira ibyishimo dutahira amafaranga ariko ibijyanye n'umuco wacu ibi ngibi usange biri gusubizwa inyuma. Muri kwa gukunda injyana nyarwanda nibwo nahebye ndavuga se ariko ubundi abanyarwanda bararirimbaga gusa nza gusanga abanyarwanda ntibaririmbaga gusa baranacurangaga. Ngerageza kureba se ibicurangisho ko batari bafite ibi bicurangisho aburuhu rwera badukoreye bo bakoreshaga iki nza gusanga inanga nza gusanga igembe nza gusanga imiduri nza gusanga ibicurangisho bitandukanye. Ndavuga intise ni ikihe gicurangisho cyari kiri imbere mu bindi nsanga byose ntacyahigaga iki ntacyapfaga guhiga ikindi ariko nsanga inanga
yari inkuru cyane kuko ni igicurangisho kimwe mu bicurangisho byacurangirwaga n'umwami bigacurangira umwami aho atetse ibwami nibwo narebye inanga ndavuga se ninde mucuranzi wacurangaga neza inanga tsanga ni benshi ariko nsanga hari uwo noneho nakwigana ingendo uwo nta wundi nahisemo Rujindiri bara Rujindiri yari umuhanga ubwo rero nitugera ku gihe cy'igicurangisho uwo niganye ingendo ni Rujindiri ngira ngo iki gicurangisho sinzi niba nagifata nka bumvishaho nibwo nakeguye negera umusaza anyigishaho kuno bakirigita babyita gukirigita imirya y'inanga ntabwo babyita gucuranga no gukirigita kubera ko ntibivuga ibi ubumeze nkuri kuyikirigita nuko rero nibwo natangiye kuyikoraho inanga ndayikiranura sareka ntimwiri rwase ndahunga ubushu nyitabire ko mutetereza nka mutamaze mutaye gusinya honga nehubi naje ndumushumba uruko yo nkawe n'imitimbarwa naha batatu naje ndi murata nkwara tindamirango nyirumpeto muronko wananiye abandi nakuje umugara gumpeto no cumi inkumi kabiri mba ndi ntwari inkotanye impore ya mwenye ngayo nguko rero nguko uko niganye ingendo ya Rujindiri nigana uburyo yakirigitaga minanga nigana uburyo yayibwiraga kuririmba ukoresheje inanga ntabwo ari ukuririmbana n'inanga si ukuririmba gusa ngo inanga icurange oya ni ukubwira inanga kuko inanga muraganira ikavuga na ukayisubiza mukaganira nibyo biryohera abantu ngo kuko nakunze igicurangisho cy'inanga rero kugira rero ngo ncurange igicurangisho nka gitari igicurangisho noneho mu cyumunjyana y'abazungu urabona ni inanga bafashe n'abahanga cyane so nuvuga ngo niba nukomeza gucukumbura uzasanga kuririmba kose injyana zose zo kuririmba zaraturutse hano iwacu muri Afurika kuko bwa buhanga bwabo bafata inanga bayihinduramo iriya nanga yabo iyi nanga y'uruzungu so iyi nanga y'uruzungu rero njya ngerageza ubu hari amanota imenye gufata buriya hari indirimbo imwe cyangwa ebyiri nacuranga ariko nk'aha ndagufatira nk'inota byibuze ndirimbeho nk'akantu gato k'agace ngayo nguko rero iyi nayo impamvu nayeguye urumva ko nubwo nayeguye ntabwo mfite icyerekezo cy'uko n'ubundi ntabwo nzatandukira cyangwa ngo ntambikire
kubyiwacu ku muco wiwacu no vuga ngo tujuru nkuko babifata bakaba babikora neza babikore neza bise neza ariko tubifate tubisubize wacu tubisubiza mu byi wacu bizagenda bikomeza bitwunganira nibyo ko nigeze kukubwira ko nkitangira nasubiragamo indirimbo z'abandi ni byiza iyo ugira abo wigana ugira nibyo wabakuraho ariko nkitangira buri ahubwo nasubiragamo indirimbo izo za muyango nkanyuzamo nkanahimbizanye haraho rero nageze ndahimba ngira nyinshi biba ngombwa ko nashyiraho na album nk'abandi bose umuzingo w'indirimbo mfite umuzingo w'indirimbo 12 murizo harizo ndi buvuga amazina hariyo ndi bugerageze kukuririmbira ariko izo zitarajya hanze no mukujya hanze namwe muzaba muhari abo turi kumwe uyu munsi nawe so uzazumva ni indirimbo nziza njya nziririmba mu biro bitandukanye zikanezeza abantu murizo rero hari yitwa ubahiga hari indirimbo yitwa abo bana hari Rwanda naje hari mwizihirwe hari najyaga ngira nti ni nyinshi ariko ubu uyu munsi nagerageza simfite abari mu curanga ibicurangisha ariko ndaririmba mu ndimi za handi nyanumva babyita ngo akapera ni cyagiye uririmba nta bicurangisho biri kugufasha uri kurimba nijwi gusa muri iyo ndirimbo rero ngiye kubaririmbiraho gake ari muraza kumva ngo abo bana basanze dutaramye wacu umve biraza kujyana na wa muco tubahaye ikaze bigira imbere tubaha umukuzo baricarira umukuzo n'icyo kunywa bagataramiraho wumva inkazi wacu ziravumera ariko nshobora kutabiririmba byose ariko abana navugaga n'abandi mahanga basanze abana b'u Rwanda kuko twitwa abana b'u Rwanda ye abo bana basanze dutaramye wacu nabo baratarama gutaha bibabera ibindi ye abo bana basanze dutaramye wacu nabo baratarama gutaha bibabera ibindi twabaye disi tukibaki tutiyeza kuzwe tutigira amashyo tutigira abana barizihirwa babonye urugwiro rw'abana b'u Rwanda ye abo bana basanze dutaramye wacu nabo baratarama gutaha bibabera ibihindi twabaye ikaze ngo bigire imbere basanga abahungu bavuna sambwe basanga abakobwa bashayaya batega amaboko nabo biratinda barizihirwa yengo bo bana we basanze dutaramye wacu nabo baratarama gutaha bibabera ibindi nabo baratarama gutaha bibabera ibindi ngayo nguko iyo ni indirimbo imwe mu ndirimbo zanjye ni nyinshi cyane rero hari akantu gato nshaka kukubwiraho indirimbo gahise kaza mu bwonko nigeze kuvuga injyana nziza n'ubutumwa biba byiza cyane kuba ufite injyana n'ubutumwa icyarimwe buriya ntanga n'ubutumwa ku bahanzi barimo abonakomojeho bagerageze hari igihe babibabwira bakavuga ati ngo barashaka ngo kugira ngo nabo baririmbe gakondo ntabwo ari byo ushobora kugira injyana ukagira n'ubutumwa icyarimwe buriya gakondo habamo injyana hakabamo n'ubutumwa iyo waririmbye gakondo itagira ubutumwa ntabwo iyo gakondo iba yabaye gakondo ikiranga n'ubutumwa cyane hari ziri kuri ku mbuga nkoranyambaga imwe muri zo ni YouTube nziza Francis uzisangaho hari zo uzasangaho iyo ubahiga ni wowe yashakaga uzasangaho iyo ndirimbye uzasangaho n'indi naririmbiye intwari z'u Rwanda zabohoye iki gihugu uzasangaho nyinshi ariko ntabwo zose
zirajya hanze ntabwo zose ndazitunganya ku buryo zose zijya hanze hari izindi nyinshi utazasangaho kandi nziza cyane nazo nkizo uzabona izo rero nkaba nkuraritse ko igihe nzaba ngiye gusohora umuzingo wa zose hamwe uzaza CD zanjye ukazigura kuko ndi kuzitunganya ukazigura ukajya uzumva ukajya ugakomeza ukanshyigikira ukishyigikira ugashyigikira abana b'u Rwanda muri rusange mu ndirimbo za Muyango nahereyeho hari indirimbo ebyiri ariko iyo nakundaga cyane ni indirimbo yitwa Inzozi na Rose ya mbere yari abo rero mama abo muhumva ni inganzo abo rero mama abo mubona nabo ni inganzo barimo bibero by'uruyumbu ibigerwa inkindi nawe ni inganzo abo rero mama abo mwumva ni inganzo abo rero mama abo mubona nabo ni inganzo kuri indirimbo rero ya Muyango nari hariyo naririmbye ariko nkayikunda cyane yavugaga inzozi na Rose impamvu rero iyo nzozi ya Rose ni indirimbo baririmbye bajya kuza inkotanyi zijya kuza bakaririmba ba Muyango na bagenzi babo ariko impamvu nyikunda cyane nayitangiye ari bya bihe abanyarwanda twayirimbaga muri bya bihe abanyarwanda bafite ibikomere bikiri bibisi ku mitima bikiri bibisi ku mubiri bikiri bibisi mu buzima bitewe na Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 iyo ndirimbo niho iganisha ibwira abantu kugira urukundo Tiyumvire munyarwanda ngize inzozi na Rose munyarwanda ni wowe ngwira Iyumve munyarwanda ngize inzozi na Rose munyarwanda ni wowe mbwira Rose urwango rwose twimitse urukundo munyarwanda ni wowe mbwira kunda mahoro bana urwa ayo mahoro dushaka nasakaye azavanga umubano n'ubwiyunge azakomeza ubumwe twubakurwa tubya ye munyarwanda ni wowe mbwi narose u Rwanda rweze imbuto y'urukundo munyarwanda ni wowe mbwi ducumbikira urukundo twirukana urwo rwangwe munyarwanda ni wowe mbwira cyo kunda amahoro banaburwa nayo mahoro dushaka nazavaye azavanga umubano n'ubwiyunge azakomeza ubumwe twubakurwa tubyankaye munyarwanda ni wowe mbwira iyo ndirimbo rero nkayikunda cyane ibiba amahoro ibiba urukundo nayiririmbaga nkitangira nkayikunda cyane akaba ariyo ndirimbo nkoresha cyane mu bitaramo ubutumwa natanga n'ubugira buti twese niyo nka rubyiruko abana b'abanyarwanda abakuru ndetse nabato n'ugufatanyiriza hamwe mwokabyaramwe umuco wacu ntitubutatire ntugiye kure harabo njye mbona bibaza ati se umuco kuri byinshi ese umuco ni iki umuco buriya ni iyo turirimba kenshi twe turimba mu nyananyarwanda muzabyumva tuba tubabwira iyo ugira umuco iyo ugira urukundo ubugira umuco hari ukuntu abanyarwanda twakundana gari ukuntu tugomba gukundana iyo ufite uko witwara mu bantu ubugira umuco wese ubutumwa rero natanga ni ugukomeza gusigasira ibi bintu byacu gusigasira uyu muco wacu gusigasira iyi njyana gakondo ikindi cya kabiri ni uko tubikundisha abakiri batoya wikomeza ubereka ba PDD barakeri ni byiza ariko ubereka ko abanyarwanda babyinaga neza ubereka ko baririmbaga neza
ubereke ko batambukaga neza byose. Ndangiza rero icyo navuga uyu munsi twese turi kurwanya icyorezo cya COVID-19, dukomeze dufatanyirize hamwe cyane cyane abahanzi, twimakaza umuco kugira ngo tujye dufasha igihugu, kuko iyo tuvuze turirimba tuvuga ubutumwa bwacu bugera kuri benshi, tuba dukurikirwa n'abantu benshi, benshi baba duhanze amaso. Iyo rero uririmbye ufasha buriya igihugu bugitera imbaraga zikomeye kugira ngo dukomeze twigize iki cyorezo. Ku bw'amahire ndabona kimo kiranigirayo, kuko gikomeze kigireyo. COVID-19 izacika igende burundu, twongere tufatanyirize hamwe. Rero dukomeze turirimba ibintu byubaka urubyiruko, cyane cyane abahanzi bagenzi banjye bariya baririmba injyana zitari gakondo, turirimba ibintu byubaka urubyiruko. Sinzi ukuntu wakwishimira kubona umwana wawe ari kureba indirimbo irimo ibintu by'ibishegu, amagambo mabi, amagambo amwigisha gusambana, ibintu nk'ibyo. Ari wowe wabyaye, tujye tubivana ku bandi, ubyiyerekezeho, kuko nzi neza ko benshi turirimba harimo ababyeyi. Wumva ari wowe wabyaye umwana ari kureba izo ndirimbo, ujye wumva ko ibyo bakubwira ari aho ngaho babaherereza. So ntabwo umwana ejo n'ejo bundi nakunanira, umwana iyo yananiranye ababaza umubyeyi ku mutima, utazagira ngo nahandi. Ni ibyo ngibyo, ntahandi hantu abana barekura ibyo bareba. Nabo ngabo baba modo njya mbona bafite ukuntu bambara, umwana akabireba, abandi bakaririmba, umwana akabireba akumva ibyo muririmba agakurikiza ibyo. Rero tugerageze kugira ngo turirimbe ibintu byubaka, bitanga ubutumwa bwiza, bigorora. Ndumva ari ubwo butumwa nabaha. Murakoze cyane.